tugiye kubasobanurira proje yacu rero. Proje ntoya twakoze ikoze muri IoT izajya ifasha umuntu uri mu rugo kudetectinga se cyangwa se kwirinda inkongi y'umuriro ndetse n'umwotsi cyangwa se umwuka mubi ushobora kwinjira mu nzu udakenewe, ku buryo bizajya byikora automatically nta muntu uhari. Ni agaproje gakoze muri IoT gatoya, tugiye kubasobanurira rero ukuntu gakora twifashishije ama components akurikira. Components twakoresheje harimo window, door, hakazamo fan, hakazamo old car n'izindi. Ni component 11 twakoresheje. Umuntu uri bukurikireho rero aradusobanurira uburyo izo components zikora. Murakoze, njye banyita Uwitonze Clementine. Murakoze, nanjye nitwa Mukiza Ari Christian. Njye ugiye kubereka izi component zose uburyo zikora n'ibizigize. Muri component turi bukoreshe muri iyi proje yacu dufitemo home gateway, ariyo ikontorora ibintu byose biri kuri wireless. Tukagiramo smartphone, arimo dushyiramo amakondisiyo dukenera. Tukagira twifashishije na siren nka alarm, itanga alarm igihe inkongi y'umuriro ije. Urabona izi ni specification zayo. Twifashishije na fire sprinkler. Fire sprinkler niyo irekura amazi y'umuriro uje. Dufitemo na blower ikora nka fani, ubwo niyo idufasha iyo umwotsi wabaye mwinshi, niyo irikaraga kugira ngo ibashe kuzana umwuka mwiza mu nzu. Dufite amadirisha n'inzugi byifungura iyo inkongi y'umuriro cyangwa umwotsi uje. Dufite na smoke detector. Smoke detector ikidufasha no kudetectinga level y'umwotsi, ikamenya niba iri bufungura amadirisha igafungura na fani. Indi component dufitemo n'agamodoka gashaje twifashishije mu buryo bwo kugira ngo tubone umwotsi. Tukajyana na heating element, ariyo idufasha kugira ngo turebe ikigero cy'inkongi y'umuriro kugira ngo inoza fire sprinkler ibashe gusuka amazi. Ndakeka component nizo twakoresheje. Murakoze, abandi bakomeza. Murakoze, nanjye nitwa Metero Louise. Ngiye gukomeza mbereka uburyo twakoresheje dukonfigura ibi bikoresho byose nyine twakoresheje ahangaha. Ego, ndahera kuri device twakoresheje yo tuza dukoresha dukontrola. Urabona component zose ziri online nkuko zigaragaza green. Hanyuma urabona na level yo kugira ngo alarm itangire ivuge nyine igihe level y'umwotsi wabaye mwinshi. Hanyuma tugiye kureba condition twakoresheje. Twakoresheje condition ebyiri, izo kwatsa ibintu n'izo kuzimya ibintu. Hanyuma yo niyo kwatsa ibintu. Igihe smoke detector, ndavuga iyi ngiyi idetectinze umwotsi ufite level ya 0 n'igice kimwe mu nzu. Ego, hanyuma dore actions zizajya ziba. Izaza ifungura ya fan, ifungure n'amadirishya nyine kugira ngo gazi iri mu nzu cyangwa se umwotsi cyangwa se umwuka mubi uri mu nzu bisohoke. Hanyuma condition twakoze yindi ni igihe noneho umwotsi ari muke mu nzu nyine kuri level ingana na 0 n'igice kimwe, bizaza byifunga ibyo twari tuvuze haruguru, fani n'amadirishya. Hanyuma indi condition twakoresheje kugira ngo none igihe hajemo umuriro ko bizaza bigenda. Igihe haje umuriro noneho hazajya hahita hafunguka inzugi, byorohereze abantu bari mu nzu nyine uburyo bwo gucika inkongi kugira bataza kugiraho ingaruka. Ifungure
fire springer cyangwa se nka robine zo mu nzu zimena amazi kugira ngo umuriro cyangwa se inkongi yari itangiye itizima ariko izajya inatanga alarm nyine igaragaze ko hari ikibazo kibaye nyine nk'inkongi y'umuriro abantu kugira bacike nyine cyangwa basohoke n'amadirishya afunguke ndumva ari ibyo hanyuma kugira ngo dukonfigure noneho ikigero cy'umuriro uzaza wageze mu nzu kugira hake cyangwa se nihake cyangwa se byibira byose ziraksyo zibe commande twakoresha condition twakoresha ni indi dusettinga proximity cyangwa se distance y'umuriro uzaza wegera sensor urabona ko ari 800 igihe iyi fire cyangwa se umuriro w'ikintu kiri gushya mu nzu ni wegeye kuri proximity ya distance ya 800 hano kuri sensor nibwo izi action zindi zizajya ziba rero ndabashimira murakoze kanze unkurikiye nawe azabereke noneho uburyo is device noneho cyangwa ama condition yandi yakoreshwa murakoze murakoze nange nitwa Nadine Giramata rikankomereze je kubabwira uko ine systeme ikora urabona hano dufite imodoka iyo sohoye umwotsi ino smoke detector iraza ika detectinga umwotsi ariko mbere yuko ano madirishya afunguka irabanza ikareba ikigero cy'umwotsi igezeho kuko ano madirishya yemerewe gufungurwa iyo umwotsi uri hejuru ya 40%. Nabibereka hano urabona hano igeze kuri 0 n'ibice genda izamuka so igeze kuri 40% nibwo yemerewe kugira gusohora umwotsi ya reka undi mugenzi wanjye aze ababwire uko fire extinguisher ikora. Murakoze. Amazina ni Captain Clementina. Bamaze kubasobanurira uko zino components zikora kandi nanjye mbereke kuri fire ikora. Murabona ukuntu ana madirishya arafunze, inzugi zirafunze, byose urabona ko bifunze nta kibazo. So murabona rero iyo umuriro ngiye kwereka ukuntu iyo umuriro wasatiriye ya range iri 800 ukuntu iyo yasatiriye sensor ukuntu ikora. Iyo wegereje iyi sensor urabona hano ku rugi kahita kakantu kagafunze kahita kaba icyatsi, madirishya agafunguka, imiryango igafunguka, amazi akameneka. Murabona ko ibintu byose hano bahita bakwereka ko byahindutse. Okay, aya ni amazi abarimo kugerageza kuzimya umuriro. Aha ni igihe umuriro wegereye sensor niko bigenda. Nanone murabona ko noneho iyo umuriro wagiye kure ya sensor birongera bigafunga nta kibazo aho ngaho kiba gihari. Okay. Abo twakoranye rero nabangaba wavuze bwa mbere red number ni iyingiyi, wa kabiri nano iyi, wa gatatu, kane, gatanu, nuko twakoze turi batanu. Uko tuzagenda tubasobanura birenzeho mutera comment ibyo mushaka gusobanukirwaho mutasobanukiwe neza. Murakoze cyane.